nongeye kubasuhuza mbaye ikaze mukomeze mugubwe neza ni karibu cyane nimbaruga mbere ufunguye channel yacu ugugendeza uraza kwasanga ibintu byinshi byiza kandi bigufitiye akamaro. Uyu munsi nakuzaniye ku gitunguru, ngiye kubereka ibyiza byo kurya ibitunguru. Ubundi ibyiza byo kurya ibitunguru ku buzima bw'abantu ni byinshi, kandi icyiza cy'ibitunguru ni byongera ubiriye ibiro, ikindi kandi biranaryoha bikanahumura neza mu byo kurya. Ni abantu benshi rero bakunda kurya ibitunguru, nta n'umuntu wapfa gukaranga adashyizemo igitunguru. Bamwe ntabwo baba bazi akamaro kacyo. Ngiye kukwereka akamaro ko kurya igitunguru, ibyiza byo kurya ibitunguru. Gumana natwe. Ibitunguru rero nk'uko nabibabwiye bigira akamaro kenshi cyane mu mubiri. Reka nkwereke, ibitunguru birinda indwara yo kwipfundika ku maraso, imwe mu ndwara zihitana abantu hirya no hino ku isi. Ubushakashatsi bwa vuba aha bwatangaje mu cyitwa Journal of Clinical Investigation bugaragaza ko mu bigize ibitunguru harimo icyitwa lalutine, kiboneka cyane no mu mbuto zitwa pome. Iyo lalutine rero ikumira kwipfundika kw'amaraso gukurikirwa n'ibindi bibazo. Ibitunguru rero burya bifasha cyane mu kurinda indwara yo kwipfundika kw'amaraso. Ikindi nanone, ibitunguru bifasha mu kurwanya kanseri. Abashakashatsi bo muri kaminuza ya Cornell University mu bushakashatsi bakoze muri 2004 bagaragaje ko ibitunguru byifitemo ubushobozi bwo kurwanya kanseri y'umwijima. Si ibyo gusa kandi, ibitunguru byongera umubiri vitamine B, acide folique rero cyangwa vitamine B9, ni kimwe mu bifasha imikorere myiza y'ubwonko, bigafasha mu kugira ubuzima bwo mu mutwe buzira umuze. Mililitiro 125 z'umutobe w'ibitunguru, ni ukuvuga icya kabiri cy'itasi, kikaba kirimo 9% bya acide folique ikenewe ku munsi. Rero burya ibitunguru byongerera umubiri vitamine. Ibitunguru nanone ni byiza cyane ku buzima bw'amagufa. Ibitunguru bikomeza amagufa y'umuntu. Ubushakashatsi bwakozwe na kaminuza yo muri Carolina y'Amajyepfo, Medical University of South Carolina, bwagaragaje ko amagufa y'abagore barya ibitunguru nibura rimwe ku munsi bagira amagufa akomeye 5% kurusha ababirya rimwe mu kwezi. Abagore rero barya ibitunguru ku buryo buhoraho baba bagabanyije 20% y'ibyago byo kuvunika amagufa yo mu mayunguyungu ugereranyije n'abatabirya. Si ibyo gusa, nanone ibitunguru bigira akamaro cyane urabona nko kubana kuba abakobwa, abamama se bajya mu mihango bakaribwa bakababara cyane. Ibitunguru rero bigafasha abakobwa n'abagore babara mu gihe cy'imihango, bikabarinda kubabara, birabagabanyiriza ububabare. Ubushakashatsi bwakozwe mu 1990 muri Dakota y'Amajyaruguru, Dakota do North muri Amerika, bwagaragaje ko abagore bakunda kurya ibyo kurya bikungahaye ku butare bwa magnesium bababara mu nda gahoro ugereranyije n'abatabirya, kandi ibitunguru bikize kuri ubwo butare. Ni byiza rero ku mukobwa, mama, kujya yibanda ku bitunguru, bizajya bituma ugabanyirizwa ububabare cyane. Ntabwo ushobora kubabarira nk'umuntu utajya urya ibitunguru. Ibitunguru nanone bigabanya umuvuduko w'amaraso uri hejuru, blood pressure iri hejuru birayigabanya. Ibitunguru cyangwa se na pome nanone ndetse n'inkeri byifitemo ikinyabutabire cyitwa quercetin. Ubushakashatsi bwakozwe na kaminuza yitwa University of Utah bwagaragaje, bugatangaza muri 2007 bwagaragaje ko iyo igabanya umuvuduko w'amaraso ukabije, ikarinda imitsi inyuramo amaraso kwangirika, kandi iyo mitsi iyo yangiritse byongera ibyago byo kurwara indwara z'umutima. Ni byiza rero ujye ugerageza urye ibitunguru. Ibitunguru kandi ni isoko ya vitamine C. Ibitunguru ni isoko nziza ya vitamine C. Grama 100 z'ibitunguru zizanira umuntu uziriye 12% ya vitamine C ikenewe ku munsi. Ni byiza kujya ugerageza ukarya ibitunguru. Ibitunguru bikungahaye kuri selenium,
Ibitunguru ni isoko ya selenium. Iyo selenium rero yifitemo ibintu birinda kanseri, gusa haracyakenewe ubundi bushakashatsi kugira ngo hemezwe niba koko iyo selenium yarinda kanseri ku buryo bwizewe. Ibitunguru bifasha abantu bahura n'ikibazo byo kubura ibitotsi. Ibibazo byo kubura ibitotsi, ibitunguru bishobora kugufasha. Urubuga www.nutritionexpert.com rugaragaza ko ibitunguru bifasha abantu gusinzira neza kuko bigira ingano ya folate ihagije. Iyo folate rero ikabifasha umubiri gukora neza, bityo bikanafasha umuntu gusinzira neza. Ibitunguru byifitemo ubushobozi bwo kuba byakongera kugira ibitotsi kuri ba bantu babura ibitotsi, byajya bigufasha. Ibitunguru nanone byongera umubiri ubudahangarwa. Ibitunguru byongera selenium na creatine, byose biboneka mu bitunguru binafasha, birafatanya bikamwongera umubiri ubudahangarwa. Umubiri rero wawe ugira ubudahangarwa iyo urimo gukomeza kurya ibitunguru. Uruzi yuko se nanone ibitunguru bigabanya ibyago byo kurwara diabete. Ibitunguru ni ibiribwa byiza cyane bigabanya ibyago byo kurwara diabete yo mu bwonko bwa kabiri, type 2 diabete. Iyo diabete iza iyo insulin ishinzwe kugenzura isukari mu maraso yananiwe gukora neza, kandi ahanini biterwa no gukunda kurya ibyo kurya birimo isukari nyinshi. Iyo umuntu rero ariye ibitunguru byongera selenium iri mu mubiri we, bikanayifasha gukora umubiri ishinzwe neza, mbese umubiri ugenda neza, selenium kabanyisha. Iyo umuntu rero ariye ibitunguru byongera selenium iri mu mubiri, bikanayifasha gukora umurimo ishinzwe neza. Ni byiza rero kugerageza ukarya ibitunguru, bizajya bigufasha cyane. Ku bantu baba badakunda kuba bayikenera nk'ibitunguru cyangwa se kurya nka salade z'ibitunguru, ushobora kujya ukaranga ibyo kurya ugashyiramo igitunguru cyinshi, noneho igitunguru kikiganza mu byo wakaranze ukajya ubirya, bizajya bigufasha. Ibi rero ni byiza, igitunguru cyifitemo ubushobozi bwinshi cyane bwakugirira mu mubiri wawe akamaro kenshi k'ibitunguru. Nk'ibyo nibyo twahitiyemo ku bijyanye n'ibitunguru. Nyemerera ngusabeho kandi subscribe, ubundi tujye dukomeza tubane umunsi ku wundi. Mujye mugerageza ku mafunguro yanyu ntakabureho igitunguru. Abenshi bakunda no kuba bagikatira ku byo kurya ari kibisi, bizajya bibafasha. Ibitunguru ni byiza ku bantu babikunda, mukomereza aho ngaho. Ku batabikundaga mugerageze mujye mubikunda mu biryo, bizajya bibafasha cyane mu kurwanya indwara zitandukanye, kanseri, diabete n'izindi zitandukanye. Bizajya bigufasha nanone nimba uri umukobwa cyangwa se umumama ubabara mu gihe cy'imihango, bizajya bikurinda kuba wababara. Mugire ibihe byiza, tuzajya dukomeza tubane. Ciao ciao.